wate ushobora kujya mu gakata ka music je kwidagadura kwanje ni ni gusabana n'abaturage yego bakunda basanga mu kabyina inyiko bakunda kubyina nejo nabyinye mu mu majyepfo ngunda kubyina byiza kubyina n'abaturage ufite arasoro mu birenge kuburyo usimbukagira mu kirere kuriya bugiye nishoboye kubyina byo ntabwo ntacyo wambesha ngunda kubyina dino zisanzwe zizacu ziwacu ari mu majyaruguru ariko niyo hari nibirori turimo byo guceza na by'umuntu kazuke uragakata cyane yo umwanya wabonetse ariko nta mwanya tugira oya mugomba kushaka muri abacu mugomba guhora mumeze neza mu mutwe siporo ndayikora nyonga igari nkakina umupira football nkakina volleyball ariko nkanakora na gym cyangwa nkoga yes muri piscine nkoga kwidagadura ko ndidagadura kuko akazi tuba utagiye mu mwanya nk'uwo ushobora kwitura hasi hano mu Rwanda ufana iyihe kipe mu Rwanda mfana APR ngafana n'amakipe y'uturere uhereye kuri Musanze ubu uhera ku yanyu hari igicumbi kiyo igicumbi nayisabye ko ubanza kongera kuzamura imbaraga irimo kugendesha umutwe nk'uru yuzu ugomba kubanza kuzamura imbaraga akagira ibyo bakosora bakazamuka hanyuma mu makipe ya Champions League mfana Chelsea kutafana Seno ya nyakubahwa kandi ukunda ariko ni uguhitamo Arsenal iradufasha muri campaign z'ibindi mu Bufaransa mfana Paris Saint-Germain nanjye nuko hanyuma nageze umugisha wo kureba amakipe ku bibuga byayo nka Bayern de Munich narayirebye Barcelona narayirebye ku Catalonia stadium yabo ariko Chelsea nagurajya Stamford Bridge naho narahagiye ku Stamford ndetse no ku kibuga cya Arsenal naho narayirebye mu Emirates so rero wari wari bana nk'umupira na nyakubahwa Perezida wa Repubulika aya ntabwo ndagira ayo mahirwe kuburyo mwicarana muri sale mukareba muri salon nkiwe aya ntabwo ndagira ayo mahirwe nyaba biryo yabonye ndashimisha hanyuma muzi ibihugu fana iyihe muzi ibya Amavubi muzi ibihugu na fana ikipe y'u Faransa ekipe de France ariko yaraguye muri misi yaraguye ariko nayifanye cyane igihe yatwaraga igikombe muri 1998 nanjye nubwo nayimenye nubwo yari ifite abakinnyi benshi kandi ifite n'abanyafurika benshi ukabona koko niba ari abanyafurika uzafane Crystal Palace kuko niyivamo ibikara byinshi iritozwa na Vieira.